Nyagasani Yesu nabane na hamwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu ko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe Yesu anyura mu mijyi no mu nsisiro yigisha yerekeza i Yerusalemu. Haza umuntu aramubaza ati, mwigisha, koko abantu bakeya ni bo bazarokoka? Nuko arababwira ati, muharanire kwinjira mu muryango ufunganye. Ndabibabwiye, benshi bazagerageza kwinjira ariko boye kubishobora. Koko rero muzaba mukiri hanze igihe nyir'urugo azahaguruka agakinga, naho muzakomanga kangahe muvuga muti, shobuja dukingurire, zabasubiza ati, sinzi iyo muturuka. Ko muzatangira kuvuga muti, twaririye kandi tunywera imbere yawe, ndetse wigishirije no mu materaniro yacu. Ko rero azabasubiza ati, sinzi iyo muturutse, nimumve imbere mwa nkozi z'ibibi mwe. Ko nibwo muzaganya mugahekenya amenyo mubona Aburahamu, Izaki na Yakobo n'abahanuzi bose bari mu ngoma y'Imana, naho mwe mwaraciriwe hanze. Bazaraturuka iburasirazuba n'iburengerazuba, baturuke mu majyaruguru no mu majyepfo, bazakikiza ameza mu isangira ry'ingoma y'Imana. Bityo hari abo mu banyuma bazaba ba mbere, hakaba n'abo mu ba mbere bazaba ba nyuma. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Ese koko Bikira Mariya yaba afite ububasha bwo kutujyana mu ijuru? Umwanya wa Bikira Mariya mu mubano wacu n'abandi ni uwuhe? Somo rya mbere twazirikanye riri mu ibaruwa Pawulo Mutagatifu yandikiye Abanyefezi, umutwe wa gatandatu, no kuva ku murongo wa mbere kugera ku wa cyenda. Riza rikurikira iryo twazirikanye ejo, n'ubundi mu ibaruwa Pawulo Mutagatifu yandikiye Abanyefezi, aho ejo twari twahereye ku murongo ku mutwe wa gatanu, umurongo wa 21 kugera ku wa 33. Twazirikanaga ku mubano w'abashakanye ko bahamagarirwa kubana mu bworoherane, mu bwubahane no mu rukundo, kandi ngo ibyo bakabikora bazirikana Kristo na Kiliziya. Uyu munsi baro yandikiye Abanyefeso umutwe wa gatandatu, umurongo wa 1 kugera ku wa 9, ho turumva uko abana n'ababyeyi bakwiye kubana, ndetse n'abakozi na bashebuja, yewe abantu hagati yabo bakwiye kubana bate, bakwiye kubaho bate. Pawulo Mutagatifu ati, bavandimwe, mujye mworoherana kubera igitinyiro mufitiye Kristo. Ya ngingo yo koroherana twumvise ejo n'uyu munsi iragarutse. Bana, nimwumvire ababyeyi muri Nyagasani, kuko ari byo bikwiye. Kumvira ababyeyi muri Nyagasani. Kubera iki ngomba kubumvira? Kandi barantaye, kandi batankunda, kandi narasobanukiye uburenganzira bwanjye. Hari umubyeyi wigeze gusangiza abandi agahinda ke ati, ubu nawe icyo nkwiye gukora? Abandi bati, kubera iki? Umwana wanjye wiga mu wa gatanu utaha amajoro, mperutse kumubaza nti, mwana wanjye kuki utaha aya majoro? Umwana asubiza nyina ati, urambaza iki? Ni uburenganzira bwanjye. Hari abana rero basigaye bitwaza iyo mvugo y'uburenganzira bwabo, ugasanga babaye abarenganzira. Rero ntabwo ari byo bikwiye. Kuki ngomba kumvira ababyeyi banjye? Mbumvira gute se? Mbarusha amashuri? Mbarusha amafaranga? Edayeri n'abaturage harabatekereza batyo.
ubona abaye umusirimu. Ijambo ry'Imana ngo kuko ari byo bikwiye. Ntibitandukanye rero n'ibyo dusanga mu gitabo cya mwene Siraki, aho ijambo ry'Imana ryongera kwibutsa abana kumvira ababyeyi ngo kuko babiboneramo umugisha. Biragoye ko umuntu yabona umugisha asuzugura ababyeyi be, uko baba bameze kose, baba bagukunda, baba batagukunda, baba baragukunze uko bishaka, baba batarabigezeho, n'ababyeyi bawe. Kitabu cy'Imukamisiri mu twa 20, aho twongera kuzirikana amategeko y'Imana. Rimwe mu itegeko rya mbere mu mategeko areba muntu, ni ukuvuga ngo irya kane mu mategeko y'Imana kuri rya mbere, amategeko atatu ya mbere ari mu mubano wacu n'Imana, ariko andi akurikiye kuva ku rya kane kugera ku rya cumi akatwinjiza mu mubano wacu na bagenzi bacu. Irya mbere, urajye wubaha ababyeyi bawe, urajye wubaha so na nyoko. Niba rero isezerano rya kera ribivuga, ivanjiri ikabigarukaho, Pawulo mutagatifu akabivuga, bikaba byaravuzwe mu myaka yo hambere rwose mu kinyejana cya mbere mu gihe cya Yesu, tukaba tugeze mu kinyejana cya 21, uko ni ukuri tudakwiye gushidikanyaho. Bana, nimwumvira ababyeyi banyu muri Nyagasani kuko ari byo bikwiye. Wubahe so na nyoko mu mategeko yose, ni ryo rya mbere rijyana n'isezerano, kugira ngo uzagire ihirwe kandi urambe ku isi. Bifite akamaro rero, ntabwo ari ukubatwikira gusa, oya, ngo ni ukugira ngo uzagire ihirwe kandi urambe ku isi. Nigeze kujya mu bukwe gutura igitambo cy'Ukaristiya mu misa yo gushyingirwa. Mbere ya misa, umubyeyi aza kundeba ku isakaristiya, ati "Saba babyeyi, hari ijambo tuza kuvuga." Nyoberwa impamvu ambajije ibyo ngibyo, nza gukurikirana nsanga mu byukuri ababyeyi bazwi bashyizwe imbere atarimo. Byakurikiyeho ntabwo mbivugira ahanga, umubyeyi afite akayi ngo kugira ngo uzagire ihirwe kandi urambe ku isi. Ariko nanone umubyeyi ntafite uburenganzira bwo guhonyora abana yitwaje ko ari umubyeyi nyine. Menye ko ndi so, menye ko ndi nyoko, nijye uguhahira, nijye ugutunze. Izo nyuro tsikamira Pawulo mutagatifu ati ibyo ntabwo bikwiye. Namwe musigeho guhabura ababyeyi banyu, ntimugakure guhabura abana banyu, pardon, ntimugakure umutima abana banyu, ahubwo mubarere neza, mubakosore kandi mubagire inama zikomoka kuri Nyagasani. Nabakosora nti se nanjye ntahari? Abayobozi b'ibigo by'amashuri, yo bamwe na bamwe muganiriye, hari igihe akubwira ati hari igihe ubwira umubyeyi utuma umwana, umubyeyi yakoze amakosa yazana uwo mubyeyi, ukavuga uti ahubwo naho uyu mwana arakomeye nimba umubyeyi wari uyu. Kristo Yesu akuzwe. Ahubwo n'uyu akamubwira ati tubwiye ati hari uwaje, ndamubwira nti mada kwagira ngo tukubwire ko umwana wameze neza. Yumi ubundi yaramuhamagariye arebye uko aje ameze n'uko aje yitwara, ahubwo uyu mwana naho yitwara neza. Byaba bitangaje rero kububwira umwana wawe ngo ajye ataha kare, ugashaka ko ataha saa mbiri, ugenda saa mbiri za mu gitondo ukazaza saa mbiri z'undi munsi, ngo nta mugabo utaha munsi yagendeyeho. Gusa ni ubugabo utangiye kurengera. Kristo Yesu akuzwe. Ababyeyi, turera dute abana bacu? Kumvira abatuyobora mu bana wacu n'abo tuyobora, ngo byose tujye tubigira muri Nyagasani. Nyamara turamutse tujyanye Bikira Mariya iwacu,
akaba mu rugo rwacu yatwereka uko yareraga Yesu Kristo yeza kuzwe yatwereka uko yabaniraga abandi bwa bwiyoroshye bwe kwa kwiyubaha kwe wa mutuzo we byakemura byinshi twebwe tudashobora kwishoboza usibye no kudufasha mu kubana n'abandi mu kudusabira mu kuduha urugero mu kubana nabo twashakanye mu kubana n'abana bacu mu kubana na bagenzi bacu aduha urugero ngo n'umubyeyi ugira inama nziza atugira inama aduha kwishima aduhumuriza muvandimwe watwigishe yanatubwiye ko anadufasha kugera bya hafi mu ngoma y'ijuru kandi nibyo koko se bikira mara afite ubasha bwo kutugeza mu ijuru imana ingabire kujya mu ijuru tuyikesha nyagasani tuyikesha ibabara urupfu n'izuka bya nyagasani Yesu Kristo nyamara uyu mubyeyi afite ibanga yaduha ibanga rituma tworoherwa cyangwa se tujya mu ngoma y'ijuru naye ngiye kuvuga ngo bitatugoye kubera iki kuko yahageze kuko yaciye mu nzira natwe turimo ducamo uyu munsi ibyo ibyamufashe kugera mu ihirwe ry'ijuru yabidukopeza yabitwigisha nkako akunda ufite ikizamini cyangwa se ukabaza abakoze ikizamini imbere yawe bakakubwira bati uzagende witwaye gutya imbere ya jury imbere y'akanama nkemurampaka hari uko wicara wirinda kugereka akaguru ku kandi imbere urimo uguha interview wirinda kugenda uhekenya shikarete nibindi nibindi uvuga gutya uzabuza ibi ngibi bikira mare kuko yageze mu ijuru yadudu tips yaduhishurira nange nze kuvuga ngo utuntu twubwenge ibanga yakoresheje kugira ngo hagere si byo se bityo hamwe na bikira Mariya twakoroherwa natwe kugera mu ijuru twaca mu muryango ugize ute ufunganye Yesu ati ndabibabwiye benshi bazagerageza kwinjira birwanye bigize ndigabo ariko boye kubishobora cyakora uwakwemera kugendana na bikira Mariya uyabishobora yabishobora kubera ko atagenda wenyine ntabwo adusiga aradusindagiza akakubwira ati genza utya ca hano hariya haranyerera hihorere biriya bivemo yewe wabanagize n'intege nke akajya kubikubwa akakuvuganira kwa nyagasani Yesu Kristo ariko ushatse kwihagararaho ukumva wishoboye umenya bikugora yaciye mu ngorane yaciye mu bigeragezo ibyo biremereye arabizi nyamara harushobora kuvuga ati nge nikundira Yesu ariko mama we ntacyambwiye ntabwo ari ukubatera ubwoba ariko namwe mugerageze nk'umuntu yagutumiye mu bukwe bwe afite ubukwe afite ibirori ukaza inzira yose tuvuge ko ubukwe buzabera ibutare ukava Kigali ugenda umutukira umubyeyi ukarenga Kamonyi umutukira umubyeyi ukarenga ka Muhanga umutukira umubyeyi ukagera mu Ruhango kimutuka ukagera Inyanza kimutuka ubwo urumva zakwakira na yombi yishimye koko ngo ngwino rwose turi inshuti wa nyina wamuteye ibyondo wamuciye yenda wageze n'ahantu ubona hari ibyondo na gakecuru karimo nawe uwo mukecuru nawe arajya muri kubisema ipinute y'amazi cyangwa sura mugonza arabandaraye ambiransije kumureba uwagutumiye mu bukwe bwe azakwakira n'ibyishimo Kristo yeza kuzwe nimutekereze rero ukuntu ngo duharanira kuzajya mu ijuru dutera umugongo umubyeyi wa nyiri ijuru menya byaba bigoye ubwo ngubwo turashaka kuba inshuti na Yesu twateye umugongo nyina hari umutagatifu ugeze kuvuga atudashaka gufata bikira Mariya nka mama
byamugora kugira Imana nka data. Kristo yeza kuzwe atuwanga ko Bikira Mariya mubera nyina byamugora ko Imana imubera se imubera umubyeyi. Simvuze ko bidashoboka kubera ko Imana ni umubyeyi w'abantu bose, ariko icyo uko gukundwa uko kwishimira kuba mu biganza by'umubyeyi umenya byamugora kubyumva. Ijambo ry'Imana twazirikanye uyu munsi riti turabe maso rero mu mibereho yacu, mu gushyira mu bikorwa ijambo ry'Imana mu buzima bwacu bw'isengesho, kuko nibihagije kuvuga ngo twumvise ijambo ry'Imana nimba tutararishyize mu bikorwa. Twahawe inyigisho nk'izi ngizi zidushishikariza gukunda Nyagasani, kubaho isengesho, kwisunga umubyeyi Bikira Mariya yenda zararangiriye ahangaha. Igihe tutazishyize mu bikorwa ngo Yesu Kristo azavuga ati simbazi. Mutagatifu Agustini yaravuze ati niba abandi barageze mu ijuru kuki igihe ntagerayo. Ibanga rye ryari irihe? Ryari kubindahemuka ku ijambo ry'Imana, kubindahemuka kuri Kiliziya, ariko akanamenya no kwisunga Bikira Mariya n'abandi batagatifu. Nuko nguko Papa Yohani Pawulo wa kabiri, hari n'izindi ngero z'abatagatifu muvandimwe Arisi yaduhaye, bakomeye ku ishapure, bakomeye ku mubyeyi kugira ngo abafashe mu rugendo rwabo rugana Imana rugana ijuru. Twisunga amasengesho ye, twisunga ingero ze, bizatuma tubana neza n'abandi, bizatuma tubana neza n'Imana, kandi bizatuma dutegura ubuzima bwacu kuzaba mu ngoma y'ijuru. Ubwo tukiri hano ku isi tunamutakambire kugira ngo amahoro y'Imana arenze icyitubwenge cyose asendere mu mitima n'ibitekerezo byacu muri Kristo Yesu.